Kereka arandisha, man. None man, wangurije, man? Man, n'amafaranga mfite. None ubwo turabigenza ute, man? iPhone nyigurisha. None ubwo turabigenza ute? Ngendimo, ahubwo wowe urabigenza ute nimba Se man, ntabwo wayarasarasa? Nta hantu ufite akazi se? Nta hantu ufite akazi? Akazi se shana, nta kazi mfite uno munsi kabisa. Ntabwo bishaka se? Nshaka. Reka nkurangire akazi nimba ugashaka. Ngaho se, man. Uretse gato, ntabwo reka nze bari kumwe guhamagara. Yes, umva se, nta bikeri nari nabona, man. Oya, nta nubwo nyikiba mu rugo, naragiye. Oya man, wikirirwa uza kundeba, ndaza kuyakuzana narira utarenze saa 8. Narira. Umuntu se muri mangahe? Ni 20, man. Ahubwo sika nkubaza, man, tugiye guhera hano nyine, wumvishe hano, dore uri kubona hano ni mu mahuriro y'umuhanda. Umuntu uracaho nyine turajya tubimukora nyine, subizi? Iki se turamukorera? Nyine turamuha telefone kandi nawe ntukagiye nta muntu ubundi kamubwira ukuntu bigiye kugenda. Tugiye kugenda se, man? Kugiye se, man? Umva se, man, ngwino murabona nyine, man, igihe birimo amafaranga ariko. Ayaye mafaranga usibye amasasu yonyine arimo? Oya, no ese ubwo nuri isasu gapfa? Ngwino, man, umbwire ariko, man, wajya Ngaho ibaze n'ibisasu. Ikibazo uratwaramo ½ nabi. Ntarebe se ½? Uratwara ½ muyo turi bufate, hari n'undi muniga ngiye kwishyura, urabizi nanjye hano ndajya nitwara nyine gutyo nyine asigaye. Muze mbitekerezeho. Mba turakora nka 50, wowe nyine wenda uratwara 25. Ubwo phone zingahe turibaha zose? 50, man, wenda. Nyine ni urugero nari nkuhaye, niducapura iPhone nawe urabyumva nyine. Ahubwo tugende. Wajya aho utangira akazi. Mbase man, ngenza riranyishe kandi dore urabona ko twanabuze ba bantu. Rero ugiye kunyishyura igihe cyanjye maze aha ngaha. Ase man, nshobora mwirukankanye ndagaze. Muzehe. Nshimye kuriya wabonye wacapura, ngenda acapura nde? Oya mbobo, urimo urajya? Kutamenya kwirukana ibintu! Uriya muntu ancapuye telefone yanjye none arayijyanye. Nawe kugira ngo ugire icyo umfasha urankubise. So ubu wamumfashije, wamumfashije. Reba nje mwirukaho none urankubise, none uramfashije, wamumfashije. Namwe bisaba ahubwo. Ndakabonye ndakazi. Turebe. Uretse wikora hari. Asimana aka kanya, man, uyariye none. Usanga ko nkora. Pixel kari aha ngaho, nawe nagabana nawe, si ukubeshya nawe ushaka ahubwo nawe gatwicare duhige iyawe. Genda. Twicare duhige iyawe, man. Twabivuganye. Urabyanze se? Nabwo nigendere. Urabyanze se? Nakubwiye ngo ndaguha 50, sibyo? Yeah. 50 rero 50 kanze nyigure. Okay, ntarebe igumanire phone yawe kankore yiyanjye. Kuyikure. Amani we, ngo we nkwereka umuniga ngamamagara we, ngo Hamagara tere nyine izo mbwa ugiye guhamagara, izo mbwa zizantwara iki? 112. Umva se kari. Mbamagare se? Oya, kari nawe ariko bakujyana tumaze kujya nyine ino phone, sibyo? Turayigurisha, sibyo? Turapasura ntidupasura? Aha turapasura kuko kamubwire n'ibindi dukora byose. Duhiga izindi. Mbase man, kamubwire, tugiye guhamagara umuntu wumvishe. Hano mfitemo ibintu, namba z'ibigori byinshi nyine, tuba tubujuje, tubabwira ati Turi abakozi ba MTN. Subizi se tugiye kugenda twagiye aho. Ni izo phone yawe mpamagara umuntu ari we dutuburira. Gusa uramenya ari izihe nimero wahamagara? Nyina buze n'amahitamo. Ndabona iyi ngiyi ngo zanditse nimba ari Viyana, nimba ari Nzovu. Viyana. Ariko n'ubundi bwo nazihamagaye mwana, n'ubundi bwo Hamagara uwo Viyana ntari man, umubaze. Uramuzi se ubundi uwo Viyana? Simbizi, n'ibi nimero nanjye mba naratoraga. Ubu buzima burarambiranye pe. Ubuzima bwo muri iyi si. Undi umpamagaye, reka nze numva uwo ari we. Aramfashe we. Turamuvugisha. Buri wese kandi ari. Allo, mwiriwe. Ngewe wanyita Nsengimana Keve, ndi umukozi wo kuri MTN. Umva se, we turi kuvugana urinde? None se munduhamagaye mutatuzi? Abakozi bo kuri MTN ko nzi ko baba bafite n'ibarura ry'abantu bahawe simukadi, ntabwo mutuzira? Ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo, wajya bakakogosha. Ni umukiriya nyine wacu wari uyobeje amafaranga kuri phone yawe. Twagiraga ngo uyohereze nyine cyangwa utwibwire nyine mbere yuko dufunga simukadi yawe. None se amazina yawe kutari kuyatubwira? Amazina yanjye banyita Bizimungu Tanazi. 40,000 byose. Ubundi ngo Bizimungu Atanazi, si ukora ibintu utanazi? Sha, mu Ahubwo Ruhengeri ukora ibintu utanazi. Ko bari gutanga Ukanavugisha abantu utanazi. Ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo, wajya baka Man, nta nubwo uzi gusoma man, dore handitseho viye man, ubundi ntabwo uzi gusoma man. Abantu muri zina nabi kubwo ukambwira ngo ni Viyana, ngo ni Viyana. Bose Viyana arongera muri phone yawe icucu. None se we ko cyo utabikesha? We none ubindaga baze Ahubwo yita umutware. ahubwo wavugisha abantu utanazi. Navuye iwacu mpunga ubukene, none nsubiye mu cyaro. Ubu koko ubu nsubiye mu cyaro nta n'icumi mfite koko. Nagiye i Kigali ngiye gupagasa amafaranga, ngize ngo ngiye kugura n'agatelefoni nari naguze, none nako baragatwa. Ubu ndasubirana iki mu cyaro koko? No kuba i Kigali birandambiye, kuko rwose nta n'umwenda nazigera nunga. Reka mfate umwanzuro nsubire mu cyaro ngiye guhinga n'ubundi, nubwo aribyo nagiye munga n'ubundi ntabwo i Kigali hamiriye. Sha, reka ngende, reka ngende, reka ngende. Rwose wa mubyeyi, ushaka wambabarira ukamfasha rwose. Dore ubu mvutse i Kigali n'amaguru, narashonje, maze iminsi 3 ngenda mu muhanda n'amaguru, nta kintu mfite. Reba, nagiye i Kigali ngiye gupagasa kugira ngo ndebe ko nanjye nagira icyo mbona. Navuye mu cyaro mvuye guhinga, ari ndi guhunga guhinga, none reba nsubiyeyo n'amara masa, nta kintu nyuye. Nabwiye iwacu ko nagiye i Kigali, narakoze mbona udufaranga, none nuguze n'agatelefone baragatwara. Ubu nta kintu na kimwe mfite. Nahisemo gufata umwanzuro wo gusubira mu cyaro n'amaguru, none ubu ahantu nshigaje kugera, nshigaje nk'umunsi w'igice, kandi maze iminsi 2 naryo. Umva, cyokoze amagambo uvuze nta na make numvishije. Umuntu wapfuye nahereye mvuga koko. Cyokoza numvishe uvuga ngo barakwibye. Ese ubu ngubu ibyo byo ko wabimenye wamfashije? Ushaka ubufasha? Njye nshaka kumfasha byonyine, maze iminsi 3 ngenda n'amaguru. Ugenda n'amaguru? Kandi nawe muri iyo nzira nagendaga sinaryaga, sinayikubera ko nari mbonye nyine usa nkaho wegereye ibihingwa mu rugo, wenda ari hafi, nagira ngo uname icumbi unangaburire. Mu rugo dore ni imuhira, ni hakurya iriya. Dore nanjye nari ntashye, nanjye 10 nari mfite, dore abatubuzi bararinuburiye bararijyana. Ese muze basi wamfasha tukajya. Gusa nyine nari numvise ufite ikibazo cy'ahantu ho kurara. Reka tugende hari imuhira cyo kukwereka ahantu ho kuryama. Alo, alo. Viye, aya mafaranga ni atwaye rwose, mbabara, ntabwo nzi ko ari we. Nyine njyewe n'undi muhungu nyine twari duturanye nyine kwa Viviana. Hariya nyine hariya kwa Juma. Nyine tugiye kuzana aho ngaho nyine twe tubabaye nk'iminsi ingana. Kinari. Inzu n'ikindi, ibipangu byose biri aha ngaha nibyo ndi kukubakishiriza. Ibi ngibi byose nizere ko wabibonye. Sene babe, nkunda ukuntu wambara tu. Nyine ni ibisanzwe nyine. Ni gute mutiza imyenda ukaza kuyirisha abantu? Ibyo nta kibazo, ukanayicaza hasi man. Wallahi inkweto zanjye se zirihe none? Umuntu yakwihoreye. Zana hano. Yakwihoreye kerewo man. Man, gute mutiza imyenda wowe ugatiza kerema? None se man, ngewe dore ukuntu ngewe byagenze. Ntabwo uzi ko tutumvikana. Nimba yanyweye rya tabi asanzwe anywa. Usigaye unywa n'amatabi. Ese man, iyi ni inkuru ishaje man, ngo anywa itabi. Ubu se ubu ngubu yarabizi ko anywa itabi? Katubyihorere. Ngewe yaje aranakambira, yananyweye itabi yaranarifite mu ntoki. Asigaye anywa amatabi. Ati ngo mbabarira unyize ya myenda. Ndamubwira ati ntabwo ari yanjye, ngo niyatuke. Arambwira ati ngo mwavuganye, mba ndayimuhaye. N'izo nkweto ka kariza garafurere byose mba ndabimuhaye. None se agakapu kanjye none? Agakapu kawe byo sinzi uko kamugezeho. Jampa yanjye y'umukara. Wari wari umukobwa. Wasanga ari uno mukobwa yambaye. Urebe mani we, na Kelvin yanjye wa. Umuhungu wanjye rero, ubu nawe winjiye mu mubare w'abana banjye. Abahungu banjye barananiye, reka tubategereze baze banyingure, dore nibo barajyanye urufunguzo. N'umuzamu nakomanze dore sonori banze kunyitaba. Kaze dutegereze abahungu bazane iki urufunguzo. Tube dutegereje kabisa. Ese muze, ubu igihe twahereye dutegereje, ubu ntabwo abo bana bawe bari bwagere hano ngo baze bagukingure? Abana banjye baraje, mbese barasi ngaha bariya nibo ndi kureba bari kuza. Barakose ko natanakireba neza, bahungu banjye. Sigara ari umwana ahantu muzi. Cyo gusuhuza viye nta rindi wa muntu. Suze viye ngiye mite nitahira mwana. Muze dore ba bantu banjye. Naba. Bano bantu nibo banjye. Umva, umwana wanjye ntabwo ajya yiba. Wamumbwire se vi. Ngenda gucumbikiye. Agakira phone ngiye na nyine na. Niyo waguze. Uyu mungu naye kwakugubyo birakureba. Baranyibye ino telefone ni iyanjye. Ino Kandi ari we nyiguri. Wa musaza Wa mugabo. Wa mugabo.